katwongere tubahe ikaze ku rubuga rwacu Rising Engineer 2020. Dushimiye abantu bagaragaje ko bakurikirana ibiganiro byacu duhereye ko ari hano mu Rwanda, inshuti zacu muri Canada, inshuti zacu muri Amerika ndetse n'inshuti zacu mu Bwongereza. Turabashimiye cyane hamwe kandi n'ibyo ngibyo uyu munsi twaje n'ikiganiro gishyashya twabagejejeho imijyi yungana umujyi wa Kigali mu Rwanda, ibizwi nka secondary cities of Rwanda. Kandi twabonye ko rwose mwabikunze bidasubirwaho bitewe n'uko twanye mwakunze video twagejejeho igaragaza ubwiza bw'umujyi wa Muhanga ndetse na video twagejejeho igaragaza ubwiza bw'umujyi wa Musanze. Uyu munsi rero tubazaniye iki kiganiro, tubiye kubereka iki. Uyu munsi nifuje kubereka undi mujyi wungana umujyi wa Kigali, umujyi wa Nyagatare. Ikaze kuri Rising Engineer 2020. Kora subscribe kugira ngo video zacu zikugeraho ako kanya. Birashoboka ko waba utuye mu Rwanda ariko ukaba utaragera mu karere ka Nyagatare ngo urebe umujyi wa Nyagatare uko uteye, cyangwa se ukaba uhaheruka ari kwaheruka kera, cyangwa se ukaba uri mu mahanga utazi uko umujyi wa Nyagatare uteye. Tujye gutembereza rero hamwe na Rising Engineer, tukujyane Nyagatare urebe ukuntu umujyi waho rwose wateye imbere cyane. Nk'umuntu uheruka mu myaka itanu ishize nawe agezeyo, ndakubwiza ukuri ko atahamenya kubera ibyiza byinshi byakozwe, amazu meza hubatse, amahoteli, amashuri y'akataraboneka ndetse n'ibindi tugiye kubereka muri iyi video. Nugera rero hano uzabona ikirango rwagati mu muhanda kiriho inka y'inyambo y'imbyeyi nziza cyane. Uzamenye uzahita ukataho iyo nka yerekera aho inka ireba, uzaba ugiye mu mujyi wa Nyagatare. Twagiye rero. Twagiye twerekeza Nyagatare kuko narimbi kubwiye rero ni ibiki by'ingenzi ukeneye kumenya ukiri ku Nyagatare ka Nyagatare. Ubu ngubu ibiro by'akarere biherereye aho gakorera. Ni ngombwa yuko ushobora gusaba serivisi zitandukanye. Ukeneye kandi kumenya ahantu hari hoteli muri Nyagatare ku buryo ushatse kuharuhukira, ufite ku mufuka wawe wagana hagana he? Nazo turakwereka ubu ngubu amahoteli adasanzwe ari Nyagatare, kuko nabyo ni ngombwa ko ubimenya rwose cyane. Turagutembereza rero muri hoteli z'akataraboneka zuzuye mu mujyi wa Nyagatare. Turakwereka kandi muri quartier commercial hakorerwa ubucuruzi. Turakwereka ibigo by'amashuri, kaminuza, secondaire na primaire. Kandi Nyagatare nuhagera uzahabwe ko n'utuduhanda tw'amabuye, uzamenye ko wageze i Nyagatare. Reka rero duhere ku biro by'akarere ka Nyagatare urebe yuko ari akarere. Ubu ngubu uyu mujyi wa Nyagatare ubatse mu murenge wa Nyagatare, hagati rwose mu karere. Nuhagera rero nayo uzishimire kubaza byinshi mu bihakorerwa. Ahangaha ni ku biro by'akarere ka Nyagatare. Ibiro by'akarere ka Nyagatare bikorera hahoze hari ibiro by'umushinga wa PDRCU, ubu hari serivisi nyinshi cyane z'akarere. Uzahabona ibiro by'akarere bikikijwe n'ubusitani bwiza cyane, ariko kandi n'inyubako nubwo ariyo minsi itambutseho gatoya nagariya kure cyane, nayibona yuko nta kibaye rwose. Ahangaha ni mu karere ka Nyagatare, mu mujyi wa Nyagatare. Ibiro by'akarere ka Nyagatare tubatembereze kandi tubageze mu mujyi wa Nyagatare rwagati. Muzahabwirwa n'utu duhanda tw'amabuye twiza cyane dutuma abantu bagenda nta kwitera ivumbi mu gihe cy'impeshyi, cyangwa se kwitera ibyondo mu gihe akavura kabonetse. Ibi nabyo ni nko biranga uyu mujyi wa Nyagatare. Tugenda kandi tugera muri quartier commercial, muzabona ko amaduka yabo rwose abacuruzi bakoze ishoka byose baravugurura kugira ngo bajyanishe umujyi wabo isura y'umujyi mushyashya, bayijyanishe n'ubwiza bw'amazu yabo. Kugira ngo bajyanishe ubwiza bw'amazu yabo n'isura nshya y'umujyi w'ubucuruzi baratanga.
baratera amarangi barakora amasuku utuduhanda twiza cyane tw'amabuye mubona aha ngaha nta mwanda ushobora kubonamo hano rwose hari isuku ihagije cyane aha naho ni mu mujyi wa Nyagatare murasanga kandi ibikoresho bitandukanye amaduka yaho amabutike arimo ibintu byose umuntu yakenera rwose uyu ni umujyi nawo ugenda wiyubaka twagiye aha ngaha n'ahahoze ari mu mujyi hagati rwagati abazi umujyi wa Nyagatare ukuntu watangiye ugenda ukura aha niho hasi aho utangirira ahahoze ku nkengero z'umuvumba hafi y'imikinga yari hari uyu ni umujyi wa kera mwari muzana ko nawo waravuguruwe haterwa imikindo haterwa ibiti byiza abakega ko Nyagatare ari ubutayu mubona ko atari byo Nyagatare n'ahantu hameze neza cyane twagiye rero muri iri shuri ryiza cyane rya Maryhill Girls School iyi ni secondary school ishuri rya secondary riri mu karere ka Nyagatare ni ishuri ry'abakobwa ryigisha amasiyansi harimo rwose combinations nyinshi wakwifuza zose cyangwa se twakwita section ariko iri ni ishuri ry'abakobwa ubwo n'ubuzi ko ufite umukobwa w'umuhanga ushaka kuziga amasiyanse nyarukira muri iri shuri rya Maryhill Girls School ubonane na maseri hano mu biro bye ubundi umwana wawe yige ahantu heza hatuje hatekanye kandi hari umutekano uburezi n'uburere aho bijyanishwa nta gushidikanya dukomoza ku burezi kandi ndahugira ko mu Nyagatare ngubu amashuri makuru na kaminuza yateye imbere cyane aha ngaha muri kubona ni East African University iyi kaminuza rero ya Afurika y'Iburasirazuba nayo murayisanga mu Nyagatare neza rwagati munsi ya Hotel Diplomate abatazi Hotel Diplomate aherereye ndaza kwakoreka mu kanya ariko nahoze kera hari hotel ya Blue Sky ubu ngo hakorera Hotel Diplomate munsi yaho rero gato cyane mu ntango zitarenze ijana urahasanga iri shuri rya East African University iri ni ishuri ryiza cyane rifite byinshi rifite impinduka nyinshi ryazanye mu mujyi wa Nyagatare abashaka kwiga namwe nababwira iki karibuni murabona rwose ko iyi kaminuza ikorera mu mazu meza hano yetaje nayo ifite nivo zitandukanye yahinduye ubuzima bw'uyu mujyi iyi kandi kaminuza hafi yayo murahabona Banki do Kigali Bank of Kigali banki ya Kigali nayo ifite hano inyubako nziza cyane yatumye umujyi uba mwiza ariko kandi iyi banki atanga na serivisi zituma ubuzima buhinduka muri uyu mujyi nujya ari Nyagatare naho ntuzaze wikoreye ibifaranga kuko hari Banki do Kigali ifite na ATM wahita uhabikuza amafaranga yose ukeneye kuko ugendana ibintu by'ibifurumba by'ibifaranga mu mufuka ibyo ntabwo bikigezweho ndakwereka kandi kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyagatare yego iyi nyubako nziza cyane kimwe n'izindi nyubako ni ikorerwamo na kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyagatare niba rero bajyaga bakugira bati uzajya kwiga i Nyagatare wabonye buruse cyangwa scholarship yo kujya kwiga muri kaminuza y'u Rwanda kubera ko ukoresha Nyagatare uzaba uzi kujya kwiga muri kaminuza nziza cyane ikindi kandi nkwereka mugenzi wanjye niba wageze i Nyagatare ndakwereka isoko rya Nyagatare ini soko ryubatse ku buryo bugezweho ari abashaka kuhakorera
hariho amaduka hano amabutike meza cyane, harari ku ruhande rwo haruguru, harari mu burasirazuba bw'isoko, harari ku ruhande rw'uburengerazuba bw'isoko, ndetse kwa ndirwo hepfo na amabutike azengurutse isoko. Aha hose wafata umwanya aho ushaka ubundi ugacuruza ibyashara bigahinda. Nakubwiye ko Nyagatare hari Nyagatare Diplomat Hotel. Iyi ni hotel rwose nziza, nayo irimo gutanga service nziza no muri Nyagatare. Murahabona byinshi mwifuza kurangira hiherereye. Niba warigeze ugera mu Nyagatare mu minsi yashize, aha nahoze hari Blue Sky Hotel, uno hari Nyagatare Diplomat Hotel. Ngi Nyagatare ndakubwiza ukuri ko ateye imbere cyane, nabona uduhana kwagiye dukorwa kaburimbo zigenda zunganira ya mihanda ya kera muzi y'amabuye. Niba ucyako Nyagatare ari ahantu h'amabuye, uribeshye cyane. Ngutera amatsiko rero nkwereke hakurya hariya kamera izuminga itwereka, my friend, mana yanjye, ibi ni ibitangaza biri I Nyagatare. Ahangaha ngiye kukwereka hotel nziza cyane, abantu bari I Kigali mwajyaga muzi ko hotel nziza I Kigali wapi. Iyi hotel ikaba yegeranye na rya shuri nababwiye rya Maryhill Girls School. Ese hotel waba uzi izina ryayo? Reka mbanze rero dufate umuhanda tuvuye kuri kaburimbo mbere y'uko winjira mu Nyagatare nyirizina, twambuke gatoya hanyuma nkujyane urebe ubusitani bukikije iyi hoteli. Abantu baheruka Nyagatare kera ushobora kuza kuri Nyagatare ahantu h'imikenke humagaye hatari igiti, ariko murabona ko Nyagatare yarahindutse. Maze nkwite nkwinjiza muri Epic Hotel. Iyi ni hoteli nziza cyane iri I Nyagatare, tugende tuyitemberamo. Niba umujyi nawo urimo ababa bari I Kigali, aba bari mu yindi migi itandukanye, Epic Hotel and Suites iri Nyagatare. Iyi ni hoteli y'inyenyeri enye iri ku rwego ruhambaye cyane, itanga serivisi nziza. Ndakubwije ukuri, ibyumba byiza, uruganiriro, aho abantu bavuga business bicara bakavugana business bangiza bakigendera, ndetse n'izindi serivisi nziza nyinshi cyane. Tuza kugenda tubatembereza tubereka muri iyi hoteli y'akataraboneka iruta menshi mu mahoteli ari mu mujyi wa Kigali, ndetse n'amahoteli muzi mu mijyi mu hirya no hino ku isi. Niba rero ushaka kuza mu Rwanda, ushaka gutembera mu burasirazuba, cyangwa se niba ariho unavuka wenda ukaba waga mu mahanga, ariko uvuga uti ninzi wacu se nzashyiraho umushyitsi wanjye, nzamutembeze nzamwakira hehe, hano hari hoteli y'akataraboneka Epic Nyagatare. Iyi ni hoteli nziza cyane, wakwakiraho umushyitsi wawe akanezerwa. Na urabona ko ubwiza bw'ahantu ari ntagereranywa, ifite parikingi nziza cyane kandi zihagije, ubusitani bwiza cyane ugezemo imbere. Murahabona kandi ibindi bikorwa byiza cyane byunganira hoteli, ahantu ho kuruhukira, amapisine, ibibuga by'imikino, ndetse n'izindi serivisi nziza cyane. Nagiyeyo ndakubwiza ukuri, ndavuga ntangaha nanjye ntahishyuye iryanjye, naba mpombye cyane. Baratanga na serivisi nziza cyane, urahabona rwose hoteli, murayibona yuko nubwo wahagera ukagendagendamo barahakoze neza cyane. Harimo imigezi bakoze, mbona nk'uyu mugezi uri hano ku ruhande rwa hoteli rwo hepfo, buriya harimo n'amafida, uhageze rwose ushobora guhitura bifi ukishima cyane. Reka rero twumve umukozi wa hoteli atwakire, twumve icyo batanga muri hoteli. Abantu abakiriya bacu batugana bashaka gusanga, dufite ibyumba byiza. Hoteli yacu ifite ibyumba 77. Dufite swimming pool, dufite icyumba. Uyu mukozi wa hoteli Nyagatare Epic Hotel and Suites yaratwakiriye aratuganiriza. Reka rero nkwibire kwibanga nkuvungurireho bike mu byo twaganire byagufasha. Nkubwira ko iyi hoteli ifite ibyumba byiza cyane birenga 77. Biba birimo ahantu ho kwicara, flat screen TV, ndetse n'ama channels menshi ya satellite, ku buryo ugenda uhindura ureba aho wishakiye nta kibazo. Batanga kandi buffet, ubundi se bakaguhereza breakfast nziza cyane bita full English or Irish breakfast. Aha ngaha kandi hari ahantu ho kwifata neza, ndetse n'ahantu watuma abantu bagenda uri muri hoteli wumva ufite umunaniro
ukagenda bita muri wellness area. Ngaba harimo sauna naho bakorera imyitozo ngororangingo, abakora muri gymnastique, abakora twa gymnastique ukagenda ukagorora ingingo. Hari kandi ikibuga kiza cyane cya tennis, kuri yo kina tennis ukamererwa neza. Hotel kandi itanga serivisi zo gukodesha imodoka ushaka kugira ahandi hantu unyarukira no muri mujyi wa Nyagatare cyangwa se no mu yindi mijyi y'u Rwanda, hano bagufasha kubona imodoka. Iyi hotel kandi ifite business center. Naye babwiye anana n'icyo bakavugana business, nta muntu bahagaze hejuru, mwitonze mufite umutekano usesuye. Ubundi kandi iyo uje kuri hotel Nyagatare Epic Hotel and Suites uhasanga hano abana bakorera imikino. Birumvikana tugize utemberana n'imiryango, dusohokana imiryango yacu n'abana bacu nabo bishime. Hano hari ahantu bateguye ikibuga cyiza cyane abana bidagaduriramo, harimo n'ibikinisho by'abana n'imyicungo bihagije cyane. Icyo nakubwira kandi cy'umwihariko kuri iyi hoteli, wavuga uti hoteli Nyagatare ifite umwihariko. Iyi hoteli ifite umwihariko w'ubukerarugendo bushingiye ku muco. Niba uje uturutse mahanga cyangwa urikumwe n'umunyamahanga ushaka kumenya byinshi ku Rwanda rw'imisozi igihumbi, baza gufasha gutembera ujye mu miryango ikora ubworozi bw'inka, bakwigishe byinshi bishingiye ku muco nyarwanda, ushingiye ku bworozi bw'inka nko gukama n'ibindi bigenda nabyo. Kose ntuzagira impungenge igihe uri muri Nyagatare Epic Hotel and Suites. Ikaze mu rwa Gasabo, ikaze mu rwa Tubyaye, ikaze mu Burasirazuba muri Nyagatare Town. Mujyi wa Nyagatare tuzishimira kubakira Rising Engineer 2020.